Pu pu ubuhoro ubuhoro kwanturanye ubuhoro ku muryango we. Zazantura nyina kandi nta mukimbo nkwaka kuko nanjye ibi birandeba. Nturanye nawe uzira inzigo, uzira inzigo ntuziza ntuzinura, uzira ibikwanga ukagwiza ituze maze inturi igatekana amahoro agahinda. Dore insinzi nturanyina, jya ku ndengo iby'abo bagwagasi bakubwiye bose ubigeze ku muryango wose, bose bumve ko abo bagwagasi bagomba kubakirwa indaro bagategurirwa uruhimbi. Nimubatareka intango y'inturire n'inzoga icanye munsi, mubature rutanga, mubahe inturi itatse itanaze ya yindi iterwaho amawuwa, maze ituze ritahe mu ngo. Ariko aba bantu ndabagiranira. Bitabaye ibyo rero nimwitegure udutandabazimu duhaye abavandimwe bacu batikiriye, abo bagwagasi bose baje bagenzi kundinira, aho bajugunywe mu buvumo no mu byobo, mu bishanga no mu mashyamba, mu bisambu, ibiyaga, inzuzi n'imigezi, baracyariyo, haracyariyo benshi tutashyinguye, ab'intimba yabateruye banteye muri iri joro bose baje kuntakambira, batese ko iminsi yanga igahanahana agahinda, tuzaduhigura ryari uriza bwa ruhumuriza. Kandi mubyumve sabagwagasi gusa baje, n'abanikwagasi baje, mawe yaje kundirira, abanikwagasi baje, dawe yaje kunganyira, taho banyanitse hariya kurusha inyaguriro, nzahana amangeze ryari se mwana wanjye? Cyangwa ntiwamenye kibondo kari njye uhanamye, cyangwa ntiwamenye kibondo ko ari jye uhanitswe, cyangwa ntiwamenye kibondo ko ari jye birirwa bahaguragurira. Wihogora ibyo umbwira rwose ndabizi mubyeyi, kandi biranshavuza cyane. Urabizi ngo urabizi maze ntugire icyo utumarira. Ese aho none kibondo waba utazirikana ko ari abawe ntwari banditse kuri kariya gasi? Wihogora ibyo umbwira rwose ndabizi mubyeyi, kandi biranshavuza cyane. Ngo urabizi, urabizi kugeza ubu koko ntugire icyo utumarira. Ndabihangana umunsi uzaboneka, ihangana umunsi uzaboneka, mawe ihangana umunsi uzaboneka, ihangana umunsi uzaboneka. Mwese nimwihangane mutimbe, intimba n'agasibaritse mizashira, bitebe bitebuke umunsi uzaboneka, inashite umunsi uzaboneka, uzaboneka maze namwe mushyingurwe mu cyubahiro.